Bamwita Fidel Alejandro Castro Ruz, yabaye perezida wa Cuba. Reka nkubwire rimwe mu magambo yavuze mbere y'uko apfa. Fidel Castro mbere y'uko apfa yaravuze ngo: "Umunsi nzapfa naramaze kuva ku isi, ntihazagire igikorwa remezo na kimwe muzanyitirira. Ntimuzigere munyitirira umuhanda wa gari ya moshi, ntimuzigere munyitirira ivuriro, ikibuga cy'indege, stade, inzu ndende cyangwa ikindi kintu na kimwe hano muri Cuba, kugira ngo abantu batazansingiza bakansenga nk'aho nari Imana." Ati: "Nabaye perezida, mba umurwanyi w'impinduramatwara hano muri Cuba, ndwanira abaturage banjye." Ati: "Rero ibyo bintu byari biri ku mutima wanjye, ntabwo nkeneye yuko hari umuntu n'umwe uzabimpembera." Ikindi yaravuze ati: "Umunsi wo kunshyingura muzafate umurambo wanjye muwutwike, hanyuma ivu murijugunye mu nyanja cyangwa se mu mugezi." Ati: "Sinshaka yuko hari umuntu uzaza gusura igituro cyanjye, hato abantu batazansenga bakagira ngo ndi Imana." Fidel Alejandro Castro Ruz.